tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe umugambi w'Imana mu buyobozi bw'umuryango. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwungeri wacu, tugushimiye uburinzi bwawe, tugushimiye ko utashimye ko umuntu aba wenyine, ukamugenera umufasha umukwiriye ngo bakomezanye urugendo rw'ubuzima. Ndagusaba rero ngo ukomeze kuba umutware w'ingo zikubakireho, uzubakire, kuko uwo utubakiye yaba rushywa n'ubusa. Byambaje mu izina ryiza ry'umwami wacu Yesu Kristo. Urugo, urugo, urugo rurimo Yesu, rugira urugo, none kwihanganirana, amahoro kajuru, agataha muri bo, nawe utifuza kugira urugo rurangwa n'ubugwa neza. Imiryango myinshi igihura n'ingorane kubera ko umugore n'umugabo bose bashaka kuba abayobozi b'urugo. Hari umugabo n'umugore bigeze gupfa icyo kintu, aho umugabo yari umuhinzi, umugore yari umuforomokazi wita ku bana, ariko akishimira kuba yagira n'ubumenyi ku bijyanye n'ubuhinzi kubera ko yabonaga umugabo we abikunda kandi bikamuhira. Kubera iyo nyota yagaragaje, umugabo we yagiye mwigisha byinshi bijyanye n'ubuhinzi. Amwigisha uko imyaka itandukanye ihingwa ku buryo bugezweho, amwigisha uko yitabwaho kugira ngo ibashe kugira umusaruro mwinshi. Umugore yagiye abimenya, ndetse kubera ko yari yafungutse afata vuba, yumva ko niba ashoboye no kumenya ibijyanye n'ubuhinzi nta cyamunanira nabyo yabigiramo n'ijambo. Uwo mugore rero yakundaga n'umwuga we wo kuvura, cyane cyane akunda kuvura abana, bigatuma n'ababyeyi bo mu gace k'iwabo babimukundira, kuko iyo byabaga byabayobeye bazanaga abana babo kwa muganga bakishimira uburyo uwo mubyeyi yabitagaho bagataha banezerewe. Igihe rero bafataga icyemezo cyo kubana, umugabo yari azi ko azanye umugore wita ku bana, ariko atifuza ko yazamufata nk'aho ari umurwayi, kuko yaramenyereye iby'umwuga we wo kuvura abana. Umugore ageze mu rugo rero abonye ko umugabo abahugiye mu byo mu murima, nawe yatangiye inshingano yo kumenya buri kimwe cyose cyo mu rugo, ku buryo umugabo atongeye kugira ikindi akora kitari ubuhinzi bwe. Izindi nshingano zose zisigaye zo mu rugo ziharirwa umugore. Ariko nyuma yaho umugore agenda abifatamo ibyemezo bikomeye. Ibyo rero ntibyashimishije umugabo, kuko yabonye ko badafatanye muri buri kimwe cyose. Yageragezaga gushaka uko bafatanya, byarangiraga buri teka batonganye. Umunsi umwe umugabo yashatse gutungura umugore, abyuka kare akoropa inzu, umugore aje asanga arimo kumutsa nkaho yashimye ibyo umugabo yakoze, ahubwo atangira kumuha amasomo y'uko yagombaga gukoropa no kujora aho atakoropye neza. Umugabo arababara kubera uko umugore yari arimo kunegura imikorere y'umugabo, ahita ajugunya icyo umukoropesha cyangwa icyo yakoropeshaga raclette hasi, ndetse n'itorosho ayijugunya ku birenge by'umugore. Ku
kubera guhora muri urugo buzima bw'amakimbirane bafashe icyemezo cyo gushaka umujyanama mu by'imitekerereze. Bamaze kubonana yabakoreye isuzuma ku bijyanye na kamere yabo cyangwa icyo nakwita personality cyangwa personalité, asanga bose bifitemo kamere yo kuyobora ikintu runaka. Icyo umujyanama yabasabye rero cyabafasha kugira ngo babashe kubana mu mahoro ni ugukora urutonde rw'ibyo buri wese azabamo umuyobozi, kandi uyoborwa akarekera uyobora uburenganzira, ntihagire uzivanga mu buyobozi bw'undi. Igihe bakoraga urwo rutonde, biyemeje buri wese icyo azajya akora, ni ukuvuga mugenzi we azajya ayobora iki. Byarabafashije nubwo byabasabye igihe runaka kugira ngo umuntu amenye kutivanga mu buyobozi bwa mugenzi we. Ibi rero byatumye n'igihe hari umushinga bashaka gutangira babanza bakicara bakawuganiraho, hanyuma bakareba ibikorwa biri muri uwo mushinga, noneho bagashyira hamwe ugomba gukora buri gikorwa ninde, ugomba gukora iki ninde, bituma y'amakimbirane bahoragamo ashira. Igihe cyose bahitamo icyo buri wese azakora cyangwa azayobora, bashingiraga kandi ku bushobozi buri umwe yiyumvamo. Ntabwo ari ugupfa kugabana gusa ngo ni ukugabana, oya, bishaka ngo buri wese agire icyo yiyumvamo, kuko umwe ashobora kuba asanzwe akora iki ngiki neza kurusha undi. Ubwo rero umwe yahitagamo ati ngiye nzakurikirana ibi, nawe uzakurikirana ibi ngibi, kuko ibi ngibi nta bumenyi mbifitemo bari wo bikurikirana. Bagendaga bakurikije icyo buri wese ashoboye kurusha undi. Ibi byafashije cyane mu mibanire yabo. Ntabwo byagabanyije gusa amakimbirane, ahubwo byanabigishije gukorera hamwe ndetse no kubona agaciro ka buri wese mu iterambere ry'umuryango, bituma umunezero bari barabuze wongera kugaruka mu rugo rwabo. Ushobora kwibaza ute se umugabo n'umugore bahuriza hehe ku bijyanye n'ubuyobozi mu muryango? Urukundo, ubwumvikane no gusabana nubwo ari ibintu by'ingenzi byubaka umuryango, ariko ntibihagije kugira icyo bimarira umuryango utabamo gahunda, aho buri wese akora uko abyumva. Niba buri wese agomba kurya, ntawe ufite inshingano yo gutegura amafunguro cyangwa gukurikirana uko yatunganijwe, bizagenda bite? Ninde ufite uburenganzira bwo kubaza undi ati kuki iki kitakozwe? Mu bihugu bimwe na bimwe umugabo agomba guhahira urugo cyangwa kurushakira ibirutunga, umugore akita ku gucunga ibyo umugabo yazanye mu rugo no kurera abana. Muri iki gihe cyacu rero ibyo bisa nk'aho byahindutse cyane, kuko kera abagore bakoraga akazi mu ngo zabo bagakurikiranira hafi ubuzima bwa buri munsi ibirukorerwamo byose, ariko ubu usanga abagore benshi basigaye nabo bakora akazi hanze y'urugo, nabo bahahira urugo bashakisha icyatunga urugo. Ibi si bibi, ariko bijya bitera ikibazo mu gusobanura inshingano z'umugore n'umugabo mu rugo, ndetse bikagera no ku rwego rw'ubuyobozi bw'umuryango. Gahunda y'Imana irema umugabo n'umugore yifuzaga ko umugabo n'umugore babana bumvikana kandi bubahana. Imana yabonye ko bidakwiye ko Adamu aba wenyine, byabaye ngombwa ko imuremera umufasha umukwiye, niko kumuremera Eva. Mbere yuko icyaha kigera ku babyeyi bacu ba mbere Adamu na Eva, Imana niyo yari umuyobozi w'ikirenga w'umuryango. Adamu na Eva babanaga n'Imana baganira nayo mu buzima bwabo bwa buri munsi, nk'uko tubibona mu gitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 18. Ariko nyuma yo gucumura ingaruka zabaye mbi. Umugabo yabwiwe ko azajya arya ibivuye mu butaka agombye kubiruhira, ngo gututubikana ko mu maso he niko kuzajya kumuhesha umutsima iminsi ye yo kubaho yose. Imana ibwira umugore kandi ko azajya abyara ababaye, kandi ko kwifuza kwe kuzaherera ku mugabo we. Umugabo we azamutwara. Muri Bibiliya ntagatifu bo baravuga ngo umugabo azamutegeka. Ngo tubona mu Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 16 muri Bibiliya ntagatifu baravuga ngo umugabo azamutegeka. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana akavuga ngo umugabo azamutwara. Imana yaremye umugabo n'umugore ngo buzuzanye, nk'uko bigenda mu bigo byose kugira ngo bigere ku ntego yabyo, nuko buri mukozi wese arangiza inshingano ze uko bikwiye. N'umuryango rero niko bimera.
nubwo umugabo n'umugore batandukanye no mu nshingano zabo ziratandukanye ariko bagomba kuzuzanya buri wese akarangiza inshingano ye kugira ngo intego y'umunezero Imana yageneye abo muryango igerweho Bibiliya ifite amasomo menshi asobanura ko umuyobozi w'umuryango ari umugabo rimwe muri ayo masomo ni riboneka mu rwandiko rw'aba Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 5 umurongo wa 23 kugeza kwa 25 haravuga ngo kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nkuko Kristo ari umutwe w'itorero bagakomeza ku murongo wa 24 akongera akavuga ngo ariko nkuko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose umurongo wa 25 ukavuga ngo bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ibi byerekana rero ko inshingano ikomeye ireba urugo iri ku bitugu by'umugabo izina umugabo mu rurimi rw'icyongereza bavuga husband umugabo w'umuntu nyine bavuga husband bisobanura umugabo uyobora umuryango ni umurinzi w'ubutunzi bwose n'ibiri mu nzu byose umugabo w'umunyagitugu hari abagabo benshi bitwaza ubuyobozi bafite bagapyinagaza abagore babo n'abana babo mu mategeko babaha bakabatwaza igitugu ubuyobozi nk'ubwo nta mwanya na muto bufite mu buzima bw'uwita ko ari umukirisitu cyangwa uwita ko yamenye Imana kuko ubuyobozi nk'ubwo butuma umugore ateshwa agaciro akumva ko asuzuguwe ntakomeze kuba umufasha nk'uko Imana yabigennye igihe ikurikira iyo mibanire rero ari umugore wumva asuzuguwe bene ako kageni kubaha no kuganduka no gukunda umugabo we biramugora ndetse bikageza naho bimunanira ari n'umugabo rero wiyumva ko kuyoboza igitugu byatuma yubahwa ntibikunda noneho ugasanga umunezero urabuze noneho hagakurikiraho intonganya n'amakimbirane bikarangira urugo rusenyutse abagabo bayoboza igitugu akenshi uzasanga babiterwa n'ibintu bikurikira harimo abakomoka mu miryango aho bakuze nabo babona ba papa wabo bayoboza igitugu bakabifatiraho icyitegererezo bumva ko ariko ingo zubakwa ko kugira ngo umuntu yumvirwe cyangwa ayobore agomba gutwaza abantu igitugu ni ukuvuga ngo umwana iyo agize ibyago byo gukurira mu muryango urimo ibibazo nawe akurana ibibazo kubera yuko umubyeyi ari urema imico y'umwana iyo umubyeyi atubakitse neza ntagabasha no kurema ya mico uko bikwiriye aba akarema imico bitewe n'ibyiyumviro afite bitewe n'ibibazo arimo kubamo hakaba n'abandi baba bafite ikibazo cyo kuyoboza igitugu atari ababikwiye mu miryango yabo kuko babonye ababyeyi babo babikora ahubwo ni abantu batifitiye icyizere abagabo batifitiye icyizere bumva ko nta n'undi wabizera baramutse bacishije make bagahitamo gukoresha ubwo buryo kugira ngo bumve ko bakumvwa cyangwa se bakumva ko nibadakoresha igitugu umugore ashobora kubona intege nke bafite akaba yabigenderaho agashaka kubategeka bakanga kuba bakwitwa inganzwa bagahitamo gukangaranya abo bayobora ngo babatinye nubwo navuze abagabo ariko ntabwo aribo bonyine bayoboza igitugu mu miryango iyo umwe mu bashakanye ashatse gusuzugura no gutegeka mugenzi we uko abishaka nuko abyumva atamugishije inama badashyira hamwe cyane cyane mu byemezo byose bireba umuryango bituma uwitwa uwo ngo yitwa umunyagitugu aha niho n'abanyarwanda bajya bita amazina amwe n'amwe atari meza abagore bashatse gufata ijambo rya mbere mu miryango basanga barabahindura mba amazina bakunda kubita ingare kuko baba babona barabujije abagabo babo umudendezo noneho abagabo babo bakitwa inganzwa umuryango rero urimo ubuyobozi bw'igitugu ushobora kutagaragaramo amahane cyangwa ihohoterwa rishingiye ku mubiri nko kurwana ushobora kuba umuntu ayoboza igitugu ariko atajya arwana ahubwo hagaragaramo ihohoterwa rishingiye ku marangamutima mu bushakashatsi bwakozwe muri Amerika bwerekanye ko 53% by'ingo
zasenyutse byatewe no kubura ijambo kumwe mu bashakanye mugenzi we amuyoboza igitugu. Ni ukuvuga nimba mu mahanga ingo 56% kwijana zisenyuka kubera ko ubuyobozi butarimo kumvikana ahubwo burimo kuyobora igitugu n'imibare myinshi cyane. Wowe unkurikiye ushobora kwibaza uko umuntu ayoboza undi gitugu kandi babana, ariko ndagira ngo nguhe ingero zimwe na zimwe zerekana ko imyitwarire y'umwe mu bashakanye cyangwa y'umugabo kuko niyo turimo kuvuga cyane irimo igitugu. Iyo ufata ibyemezo bireba urugo utabigiyeho inama n'uwo mwashakanye, icyo gihe uba utari umuntu wumvikana. Iyo utegeka uko mugenzi wawe agomba kwitwara, aho agomba kujya, ibyo agomba gukora, uko agomba kwambara, mutabyumvikanyeho. Gutegeka aho mugomba kuba mutabyumvikanyeho. Gutegeka uko amafaranga y'urugo akoreshwa mutabyumvikanyeho. Gufata bimwe mu byemezo bikomeye by'urugo cyangwa utuntu duto duto, ariko icy'ingenzi kigaragaza imyitwarire irimo igitugu ni igihe ibyo byemezo byose bifatwa umwe mu bashakanye atitaye kubanza kumenya icyo mugenzi we abitekerezaho. Ibyifuzo bye kuri icyo cyemezo ntabwo aba bihaye agaciro. Uyoborwa gutyo rero yemera ibyemezo bya mugenzi we atari uko ari we ariko nawe abyumva, ahubwo ari ukubera kumutinya cyangwa se kubwoba cyangwa se guceceka kuko nta kundi afite agira. Agatinya ko yaramutse atabyemeye habyuka havuka intonganya, cyangwa se aramutse atanze ibyifuzo bye kuri ibyo byemezo ko mugenzi we yabifata uko bitari ko ari ukumusuzugura. Ibyafashwe bityo bigakurura umwuka mubi ndetse bikongera ibibazo aho kubikemura, bagahitamo kwicecekera. Iyo myitwarire rero ituma nta munezero uba mu miryango nk'iyo, bigahagarika amarangamutima y'urukundo. Uyoboza igitugu akora kenshi wenyine ntahe mugenzi we ndetse n'ab'umuryango we bose. Ibyo byo gukora wenyine rero bituma umugenzi we asa nk'ushyizwe ku ruhande, mu yandi magambo nk'uhawe akato mu byemezo bireba urugo, nawe yumva afitemo uruhare. Iyo umwe yumva atari kugendana n'undi bituma no kugaragarizanya urukundo bidakunda. Iyo rero urukundo rutakitabwaho ngo abashakanye bagaragarizanya urukundo hagati yabo rugenda rugajuka, niba ariko navuga rukagenda rukonja rukazageza igihe ruzaba ubutita. Cya gihe witwita ko rwashize ni hahandi rero umuntu asa nk'uwaguye ikinya atakigirira amarangamutima na make mugenzi we, ahubwo yamubona bikamutera amarangamutima y'umujinya cyangwa y'agahinda, bikaviramo nuko kuba bari kumwe cyangwa batari kumwe ntacyo biba bimutwaye. Hari abayoboza igitugu bakabikora mu buryo bwiza, niba ariko navuga burimo ikinyabupfura, ariko uko byagenda kose igihe mugenzi wawe atagira uruhare na ruto mu byemezo by'urugo, ntabwo yumva akiri umuntu w'ingirakamaro muri urwo rugo, ahubwo yumva yarahindutse igikoresho muri urwo rugo. Icyo gihe rero urukundo ntiruba rugifite umwanya muri uwo muryango. Ikindi kandi abenshi kenshi abayoboza igitugu bagendera ku mategeko cyane, kandi uko bakomeza itegeko niko bumva ko bari mu kuri, bakananezerwa kuko bumva hari uburyo bumwe bwo gukora ibintu byose, kandi bakumva ko uburyo bw'ukuri ari ubwabo gusa. Baba bumva aribo bazi ibiciye mu kuri, kandi bumva aribo baba bafite ibisubizo by'ibibazo byose bashobora guhura nabyo. Kuko nta bwumvikane bubaho mu byemezo bifatwa mu rugo, ufata ibyemezo yirengagiza ikintu gikomeye mu mibanire y'abashakanye cyo kwishyira mu mwanya wa mugenzi we. Umuntu aba yamfatira ibyemezo bindeba atangishije inama nabyakirane. Ako kantu barakirengagiza. Iyo utishyira mu mwanya wo mwashakanye rero ubutangiye gutakaza ya sano mufitanye. Yaba buri wese mbere yo kugira igikorwa na kimwe akorera mugenzi we, ndavuga hagati y'umugore n'umugabo, yabanza agatekereza ati icyaba ari ngiye bagikoreye byagenda gute, nabifata gute, byajya bituma hari byinshi abantu bahagarika cyangwa abantu badakora kubera ko babanje kumva uko bo byabagendekera, bigatuma bafata icyemezo cy'uko nabo batabikorera bagenzi babo. Mu yandi magambo, uba urimo kubwira mugenzi wawe uti iyo ufashe ibyo byemezo mutavuganye mutabyumvikanyeho, ni ukumwe kumubwira ngo ntacyo umaze
niyo mpamvu nta n'inama yawe nakenera kuko nta niyo ufite wagira umuntu. Ibyo bituma rero umuntu atakaza icyizere muri we no mu bandi. Uyoboza igitugu rero ntajya yitana gato ku maranga mutima ya mugenzi we. Igihe umugabo yitwaje ubuyobozi agashaka kuyoboza igitugu umugore we, bitera ingaruka zikomeye mu muryango, kuko amaranga mutima y'urukundo agenda ashira mu mugore, bituma adakomeza nawe kugaragariza urukundo umugabo uko abyifuza, noneho kubera ko bimutera n'agahinda kandi akaba atagira ijambo avuga ngo abaze impamvu adahabwa umwanya n'ijambo mu byemezo by'urugo. Iyo rero akomeje kubiceceka, igikurikiraho nuko umubiri utangira kubivuga, akarwara umutwe udakira, akarwara igifu, akagira ikibazo cyo kudasinzira n'ibindi bimenyetso bitandukanye bigaragaza umuntu ufite agahinda. Umugore akeneye umudendezo mu byemezo na birebana n'inshingano ze. Niwe ugomba gufata iya mbere mu mpinduka izo arizo zose ku bijyanye n'ibyemezo cyangwa n'inshingano afite, akageza ibyifuzo byo ku mugabo, noneho umugabo nawe akabimufashamo, amutera inkunga kandi amushimira ku byo yatekereje urugo. Kugira ngo rero umwe mu bashakanye ufite icyo kibazo cyo kuyoboza igitugu umufashe kureka ubwo buryo bw'imiyoborere, ntabwo ari ikintu cyoroshye, ariko iyo yabonye ko ari ikibazo kandi akaba akeneye impinduka, bisaba ko hitabazwa umuntu wa gatatu ariwe mujyanama mu byingo cyangwa iby'imitekerereze, kugira ngo afashe mu kuzajya hakorwa isuzuma buri cyumweru mu byemezo byafashwe, niba harabayemo kumvikana cyangwa niba hari umwe mu bashakanye ugifata ibyemezo atagishije mugenzi we inama. Ni ukuvuga ngo iyo mufite icyo kibazo mukasaba ubufasha ku mpuguke zijyanye n'impuguke mu by'imitekerereze, icyo bakora ni ugufata gahunda y'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri, ibikorwa bizayikorwamo ni ibihe, noneho buri wese akavuga ati iki ngiki kizaba gishinzwe umugore, iki kizaba gishinzwe umugabo, noneho akazagira n'igihe cyo kuzajya hakorwa isuzuma buri cyumweru cyangwa buri byumweru bibiri uko mwabyumvikanyeho, kugira ngo barebe yuko nta wagiye mu nshingano z'undi cyangwa nta wagiye gutanga amategeko ku wundi bitari ngombwa. Kugira ngo ibyo bigerweho rero ni ngombwa ko habaho ubushake ku mpande zombi, kandi kubwo gufashwa n'Imana birashoboka. Iyo rero umugore ari gukoresha igitugu, ibyo biba ingorane ikomeye cyane, kuko umugabo watakaza ubumuntu bwe agahinduka iciro ry'imigani aho atuye, bikangiza byinshi mu bijyanye n'imitekerereze ye. Yaba rero umugore cyangwa yaba umugabo, nta wakwishimira kuyobozwa amategeko akomeye atagizemo uruhare. Yewe n'abana muzi ko kubayobora bigomba kuzamo urukundo, kandi amategeko abareba tugomba kubanza kuyaganiraho. Ni ukuvuga ntabwo bigarukira ku mugabo n'umugore gusa, ahubwo n'uburyo ki tubana n'abana bacu. Natwe tugomba kubaha uruhare, bagomba kugaragaza uruhare rwabo mu byemezo tubafatira bibareba. Aha bizagaragara cyane, sinzi abafite abana babyibuka kubajyaga bagurira abana imyenda, ariko umwana yagira imyaka 16, 17 yamaze kuba ingimbi cyangwa umwangavu, nyina yamuzanira umwenda cyangwa se akawanga kaga kuwambara, ati reka uyu mwenda simushaka simwambara ntukigezweho, kuko abayumva ko utazi wowe bijyanye n'ibyo we ashaka. Igihe ushaka kumufatira ibyemezo mu byerekeranye n'ubuzima bwe, icyo gihe murahangana, ntabwo mwumvikana. Imibanire y'ubwumvikane. Wowe nkurikiye kunyakira amajwi yawe, nyemerera nkubwire imibanire y'abashakanye ijambo ry'Imana ritubwira, kandi yagiye inagaragara ku bakurambere bacu, ndetse iyo mibanire ikaba yashyizweho n'Imana. Iyo mibanire rero nta yindi, ni imibanire y'ubwumvikane yashyizweho n'Imana, imaze kurema umuntu, imuremera umufasha umukwiye. Nkuko natangiye mbivuga, abashakanye bagomba kubana mu bwumvikane, buri wese agafasha undi, bagashyira hamwe. Nta cyemezo na kimwe, cyaba igito cyangwa ikinini, umwe mu bashakanye ashobora gufata atabanje kubiganira na mugenzi we ngo abanze yumve ibitekerezo bye. Mu yandi magambo, abashakanye bajya inama mu bintu byose, kandi ibyifuzo bya buri wese bigahabwa agaciro. Iyo mwamenyere gukoresha ubwo buryo, niyo bibaye ngombwa wenda ko umugabo afata icyemezo runaka, wenda atagishije umugore kuko wenda byihutirwaga cyangwa ntabwo yari afite umwanya, yaje akabwira umugore ati nafashe kino cyemezo, nafashe iki cyemezo gutya kuko numvaga byihutirwa, kandi sinabashije kubona uko nkugisha inama ko byari ibintu byihuta nyine ku buryo butanshobokeye. Umugore ntabifata nabi kuko asanzwe azi ko ikindi gihe asanzwe amugisha inama, kandi n'icyo yafashe akimubwiyeho
tese ko nabitekereje cyangwa kimeze nafashe uracyumva uti kugira ngo yumve nimba utahari cyo yazakosoraho kugira ngo rero bishoboke nuko umugore n'umugabo bagira icyerekezo kimwe kugira ngo babashe kugera ku ntego bihaye aha rero ni byiza ko abagize umuryango bagabanye inshingano bikurikije n'ubushobozi bwa buri muntu umugabo akagira ibyo yitaho umugore akagira ibyo yitaho noneho buri wese akagira umudendezo mu nshingano ze bitabujije ko ashobora gushaka ubufasha kuri mugenzi we cyangwa inama iyo bibaye ngombwa ariko nk'uko ibintu byose birimo umuntu urenze umwe bigira ubiyobora uwo bibazwa ni ukuvuga ko rero umuyobozi w'umuryango agomba kuba ahari kandi iyo nshingano ikaba yarahawe umugabo ibi rero ntibivuze ko agomba kuyoboza ab'urugo rwe igitugu nk'uko twabibonye ahubwo agomba kubayoboza urukundo aho buri wese atangira arangiza inshingano ziye uko bikwiye maze ab'umuryango bose bakagira umunezero ni byiza ko umugore n'umugabo baganira kenshi ku birebana n'ibyemezo ndetse n'intego bihaye bagomba kugeraho niba umugabo azi ko umugore we azi gucunga umutungo w'urugo neza kumuha amafaranga akamubwira ati mugore wanjye dore amafaranga yo gukoresha naya uyambikire tuzagenda uko akoreshwa niwe uzi kuricunga ntibivanaho ko umugabo ari we muyobozi w'urugo niba umugabo asabye umugore gufata icyemezo ku ishuri bajyana mu mwana ntibimukuraho kuba umuyobozi w'urugo ahubwo ibyo byerekana ubwumvikane ndetse k'umugabo aha agaciro umugore kandi ko icyizere umugore yagiriwe nawe agomba kugikoresha neza akerekana umusaruro mwiza mu rugo rurimo ubwumvikane buri wese yaba umugore cyangwa umugabo agira imirimo imwe n'imwe y'urugo afataho ibyemezo bitewe n'uko mwayigabanye ariko ni byiza kumenyesha mugenzi wawe ibyemezo wafashe kugira ngo niba hari icyo yakunguraho inama gikorwe cyangwa amenye ibyemezo wafashe ni ibihe ibi bizafasha umugabo n'umugore kumva ko bashoboye kandi buri wese akabona uruhare rwe mu iterambere ry'urugo rwabo ibi bizana rero umunezero niyo habahuye n'ibibazo runaka baricara bakagishakira igisubizo hamwe ikintu gikomeye kirinda umutekano w'urugo ni ugukorera hamwe nk'itsinda mukumvikana muri byose mukamenya ko kumvikana bituma umuryango wanyu urama kandi ko nihabaho gukandamiza umwe muri mwe ntabwo ari umwe gusa uhomba ahubwo ni mwese mubihomberamo kuko umuryango iyo usenyutse nta n'umwe wunguka none kuki wahitamo gukora icyabateza igihombo mwembi kandi hari uburyo bwo kwibera mu munezero w'umuryango wanyu mukawuhindura ijuru rito ibyo bigerwaho n'uyoborewe n'ijuru Uwiteka aba ari we mugira nyambere azabafasha kubaho mwubahana kandi mukundana ikiganiro cyacu kirangiriye aha naho ubutaha uri kumwe na Gata Ruhangara urugo rurimo Yesu rugira urugo rwo kwihanganirana amahoro kajuru agataha muriho nawe utifuza kugira urugo rurangwa n'ubugwa neza baraturakwiragije mungo zacu ngwino utahe tuzuze urukundo amahoro n'umutekano reba n'aba bana bawe barutangiye uyu munsi bari duritabaza byiza babe urugero rwiza dusenge Uwiteka fasha ingo zose uzibere umuyobozi ufasha abazigize bamenye ko batagufite ntacyo bashobora bityo ubaho umutima uciye bugufi maze bakwigireho ubashoboze kubana mu bwumvikane byambaje mu izina rya Yesu Kristo amen tekereza neza ukiri muzima ese bireba ndaye nawe birakureba umva re tega amatwi byiteho nawe birakureba twese biratureba.
ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4.